Uwiteka Mana turagushima kugira neza urakoze muri uyu mwanya duhaye kuri Ask Paul ibibazo babajije bene data ndasaba ngo ubahe umugisha buri muntu wese mwami umuhe kunyurwa no kumva ngawa amahoro yawe abane natwe muri uyu mwanya tugiye muri kiganiro abarimo bankurikira kuri radio no kuri televiziyo bose ndabasabira umugisha wawe no kuri YouTube ndetse n'izindi mbuga zose ubagirie neza ubakire ubemeze kandi ubakoreshe ni mu izina rya Yesu Kristo nizeye ko uri kumwe nabo nanjye uri kumwe nanjye muri uyu mwanya mu izina rya Yesu amen mbere yuko dusoma ibibazo byacu ndagira ngo mbibutse ko nizere ko mwanyuzwe mwakunze Ask Paul y'icyumweru gishize aho twari kumwe n'urubyiruko mu ngando abantu bafite imyaka 10 goza kuri 20 aho twagize ibihe byiza hafi icyumweru imisi 5-6 turi kumwe nabo tuganira tusubizanya mu imbaraga babaza ibibazo basubizwa biga byinshi bigira ku birenge by'abakuru babo ndetse n'ababyeyi babo mu mwuka ndagira ngo nawe ubutaha uzaduha uzohereza umwana wawe kugira ngo nawe abashe gukurikira ubwo ndavuga abari hano muri Texas cyangwa se muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika naho bari hanze ku yindi migabane ubwo no gusenga Imana ikazakingura umuryango namwe aho muri mukazabasha guhabwa umugisha n'abana banyu turifuza ko abana bacu bakura bazi Imana kandi bareba kure kuko hari byinshi barangaza bikabuza kwinjira mu muhamagaro wabo Imana bahamagaye mu gihe gikwiriye igihe cyiza ariko nyamara kane ni gihe cy'intambara niyo mpamvu Paul yayise ngo ni intambara nziza ni intambara nziza kuko afashwa n'umwuka wera kandi hari imbaraga z'Imana ariko nyiri intambara ni intambara tuba turasana n'umwanzi n'umubiri n'isi ibyo byose biratwugarije biturwanya ariko turizera umwami Yesu ko uru rugamba tuzarutsinda mu izina rya Yesu reka rero nsabe uwo turi kumwe Pastor Jacques abashe kubasomera ibibazo bimwe bimwe mwabajije nanjye mbashe gusubiza tubatumikire muri uyu mwanya karibu Pastor Jacques urakoze poso ikibazo ca mbere kigira kiti Shalom aposo fite inshuti yemera inyigisho z'ubuntu zivuga ko Yesu yatubabariye ibyaha byahashize ibyubu nibyo tuzakora nibyo tuzakora ahazaza kuko yadupfiriye tutaravuka bivuze ko bihagije kwizera Yesu ukaba urababariwe yambwiye ko upfuye uri gusambana warizeye Yesu waje mu ijuru ariko mu itorero asengeramo ngira ngo yavuze ko babyemera ngo bagira inama abantu kudakora ibyaha kubera amategeko y'isi nkuko n'amategeko ya Mose yarameze ariko bakababwira kwizera ko kwizera Yesu bihagije nta teka badacigwa nje siko mbyemera kuko numva ari nko guha abantu uburenganzira bwo gukora ibyaha iyo mbimuganirije ampa verse nyinshi za Bibiliya kandi nje ntabwo nzi nyinshi mwamfashije mukansobanurira ko ari mu buyobe bumuganisha mu kurimbuka murakoze urakoze cyane ndagira ngo ngushimire kuri iki kibazo ubajije bigeze no kukibazaho abantu ariko ndagira ngo ngusubize kuko ndabona warongeye guhura nacyo kandi ndagira ngo mbibutse ko inyigisho z'ubuntu ni inyigisho za Bibiliya wazitangije ni Paul intumwa Paul ni wabashije kuzana inyigisho zivuga ku buntu zari zitandukanye cyane n'inyigisho abayuda barimo ariko sinaporo gusa ni Yesu wazitangiye na Yohana umubatizi yaravuze ngo muri we ngo huzuyemo ukuri n'ubuntu ikindi Yesu atangira kwigisha abantu kuri wa musozi aho yababwiye muri Matayo 5 kubijyanye no guhinduka abwira abantu ko hahirwa hajya arimo abwira abantu iby'imbabazi harimo n'ubuntu ariko cyane cyane yashaka kwerekana ko kuko amategeko atazabafasha yonyine ariko hari ubundi buryo Imana yabafashamo inyigisho rero z'ubuntu Paul yaje kuzivugaho cyane kuko we nizo yahawe kuzigisha kuzibwira abantu cyane cyane abayuda bene wabo kuko bo bari batsimbareye ku mahame ya Mose kandi Yesu yaraje ari urimo kuri n'ubuntu rero izo nyigisho ko Paul yazigishije
nyuma y'ibihe hagiye haza abantu rero batangira kuzisobanura ukwabo bitajyanye n'uko intumwa Paul yazigishijeho. Barakabza cyane, bakavuga ibintu bitari byo kandi bibishyigikira integenke z'umubiri. Nko kuvuga mu by'ukuri umuntu aravuga ngo Yesu naza agasanga arimo asambana ngo azahita mujyana mu ijuru. Ngubwo gusa yavuze ngo arakijijwe cyangwa ngo yakiriye Yesu. Ibyo ni ibintu n'ubuyobe bubi cyane kandi bukabije. Reka nkwereke uyu Paul wenyine wavuze ku by'ubuntu icyo avugaho. Reba mu gitabo cy'Abaroma, wavuze ku kene amaverse yakufasha. Reba mu gitabo cy'Abaroma ibice bitandatu, urebe ku murongo wa 13 kugeza ku 19. Reka ngufashe ngusomere, ariko aho wicaye wewe ubyandike ku ikaye yawe cyangwa se ahandi hose ushobora kwandika. Abaroma 6:13-19, umvugo Paul avuga ngo kandi yabwiraga abakristo, ahandi yarimo abwira abapagani, yarimo abwira abakristo b'Abaroma bari bakijwe abandikira ngo kandi ngo ntimuhe ibyaha ingingo zanyu kuba intwaro zo gukiranirwa. Donc ntiwemere ko ingingo za umubiri wawe guhinduka kuba intwaro zo gukiranirwa Satani abukoresha uko ashaka. Ngahubwo mwitange mwihe Imana nk'abazuke. Bivuze iki? Itange kwitanga bavuga ngaha no kwisakrifya. Icyaki wakundaga ukagiheba ku bwa Yesu. Ngo ningingo zanyu muzihe Imana kuba intwaro zo gukiranuka. Ndufuga ngo umubiri wawe wose, urugingo rwawe rwose, uruhe Imana nk'intwaro yo gukiranuka. Ngo ibyaha ntibikabategeke kuko mudatwarwa n'amategeko. Ahubwo mutwarwa n'ubuntu. Umva ha, ngo ibyaha ntibibategeke. Kuko nibikutegeka uraba ugiye gusubira mu gutwarwa n'amategeko. Ni ukuvuga ngo abantu bakora icyaha, Yesu naza akabasanga bakora icyaha, bazaba bagitwarwa n'amategeko. Ni ukuvuga gukora icyaha ni ugutwarwa n'itegeko. Umuntu uzi neza ubutumwa bw'ubuntu ntakora icyaha. Kuko gukora icyaha ni imbaraga z'amategeko. Nibyo Paul avuga ha, ngo ibyaha ntibikabategeke ngo kuko mudatwarwa n'amategeko, ngo ahubwo mutwarwa n'ubuntu. Utwarwa n'ubuntu rero ntakora icyaha, ntasambana nk'uko avuga, ntiyiba nk'uko uwo bivuga ngo Yesu ngo musanze akora ibyo ngo yaza mu ijuru. Yamujyana gute kandi uyarwanya amategeko kandi gukora ibyaha bitwarwa kandi na ibyaha ari byo bigaragaza amategeko. Reka tujye ku murongo wa 15. Ngo nuko tugire gute? Uyu ni Paul abaza ngo mbese dukora ibyaha kuko tudatwarwa n'amategeko, ahubwo dutwarwa n'ubuntu ntibikabeho. Ngo ese nono dukora ibyaha kuko turi mu buntu, turi mu mwidegembyo, ngo nono sa amategeko dutwara n'ubuntu? Ngo ese dukora ibyaha? Ngo ya, ntibikabeho. Arakomeza avuga ngo ntimuzi yuko uwo mwihaye kuba imbata zo kumwumvira muri imbata z'uwo mwumvira uwo? Imbata z'ibyaha bizana urupfu cyangwa izo kumvira Imana kuzana gukiranuka. Iyo uri mukora icyaha ngo Yesu nazo uzajya mu ijuru, kubwire ko bidashoboka. Kuko ngo imbata z'ibyaha, izo byaha zibazanira urupfu. Kandi urupfu tuvuga si ubwo gupfa gusa fizikema, ni urupfu rwo gutandukana n'Imana burundu. Ngo ariko Imana ishimwe ku 17 ngo kuko nubwo mwari imbata z'ibyaha kera mwakoraga ibyaha, ngo mumviye ibyo mwigishijwe mubikuye ku mutima, maze mubatuwe ku byaha muhinduka imbata zo gukiranuka. Babatuwe ku byaha, bava ku byaha, baba gukiranuka. 19 ngo ibyo mbivuze nk'umuntu kubwa intege nke z'imibiri yanyu, kuko mwahaga ibiteye isoni n'ubugome ingingo zanyu kuba imbata zabyo, bigatuma muba abagome. Ariko nanone muha gukiranuka ingingo zanyu kuba imbata zako kugira ngo mwezwe. Abivuze iki? Niba ingingo zanjye kera nazikoreshaga kunezeza Satani n'isi, ngo ariko uyu munsi kaba narizeye Yesu, reka nzihe Yesu azikoreshe nk'igikoresho cye, kandi Yesu ntazazikoresha icyaha, ngo icyo genza aba mbaye imbata yo gukiranuka ihesha Yesu icyubahiro. Reka tujye muri Tito 2:11. Andika Tito 2:11. Bibiliya ivuga ngo kuko ubuntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza bwabonetse. Ni bwa butumwa bw'ubuntu Paul avuga, ariko abantu basobanuye nabi kubera integenge zabo. Ngo ubuntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza bwarabonetse. 12, iyo ni Tito 2:11.
Kasome ku 12 ngo butwigisha kureka kutubaha imana butwigisha kureka irari ry'ibyishi bukatwigisha kujya twirinda bukatwigisha kugira gute gukiranuka twubaha imana mu gihe cyanone urumva ko ubuntu butwigisha iki kubaha imana kureka irari ry'ibyishi kwirinda gukiranuka kubaha imana mu gihe cyanone ntabwo wavuga rero nguri mu buntu ngurakiranirwa nguri mu buntu kurakora ibya bo bikaba bukibaye ubuntu none icyo ubuntu butwigisha butwigisha kureka kutubaha imana tureke ibituma tutubaha imana nicyo butwigisha reka gukora ibi reka kwiba reka gusambana reka kuroga donc ibyo nibyo ubuntu butubuza bukatubuza kandi irari ry'ibyisi kwifuza ikintu cy'umuntu umugore w'umuntu umugabo w'umuntu umuhungu w'umuntu umwana w'umuntu biriya byose ubuntu butwigisha kubireka ikindi bukatwigisha kujya twirinda nuko uvuga ngo niba nzi ngo iyo ngiye hariya nongera gucumura iyo ngiye hariya nongera kugwa mu cyaha iyo nsanze uriya nongera kugwa mu byo nabagamo ngo icyo gihe ubuntu bunyigisha kutabasanga bunyigisha kutabajyamo nuko uvuga ngo simba nkibagiyemo kuko ubuntu buranyigisha bukambwira ngo irinde nujya hari yuragwa ngo kandi bukatwigisha gukiranuka gukiranuka niki bumwizerwa mu magambo mu bitekerezo mu bikorwa izo nizo nyigisho z'ubuntu nibyo birivuga ngo ubuntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza bwabonetse butwigisha ubuntu butwigisha ngo kubaha imana mu gihe cyanone ni gute umuntu yavuga ngo inyigisho z'ubuntu ziravuga ngo wakoze ngo uzakora ibya imana ngo nuza uzajya mu ishushame ubwo izo sinyigisho z'ubuntu ubuntu butwigisha iyi tito kabiri 12:12 noneho reka nkwereke rero ikigutangaza ko abo bavuga ngo Yesu naza barimo biba basambana bakora ibyo ngibyo ngo azabatwara reba ukuntu ari ibinyoma reba mu gitabo cy'ibyahishuwe 21:8 Ibyahishuwe 21:8 Bibiliya iravuga ngo ariko abanyabwoba abatizera abakora ibizira abicanye abasambanye abarozi urumva bude ngo nasanga ngo arimo asambana Yesu azamujyana umva uko bivuga ngo abasambanye abarozi abasenga ibishushanyo abanyabinyoma bose ngo umugabane wabo uzaba mu nyanja yakumuriro na mazuku ngo ariyo rupfu rwa kabiri none se wambwira ngo Yesu azasanga uri musambana akureke kandi hani mu byahishuriwe 21:8 ntabwo ari mu isezerano rya kera ngo kuba ngo ibintu by'isezerano rya kera inini rishya umugabane wabo ni mu nyanja ijambo gusangira ngo uryumve ngo ari kwa abanyabwoba n'abatizera iri jambo abanyabwoba basaba abantu batinya umwijima batinya ijoro batinya iki nono abanyabwoba ahangaha ni coward n'abantu rash abantu bavuga ngo aho gupfira imana reka nyihakane gutinya ukihakana imana ukihakana Yesu ucakurengera ubuzima bwawe nibwo abanyabwoba bavuga anga bibiri bita coward cyangwa se mu cyongereza donc abantu bari lash abantu ba compromettant abantu donc bava mu byizerwa kubera gutinya nibwo bwoba bibiri bivuga umva rero ngo bazajya mu nyanja yakumurira Yesu naza agasanga uri mura kuriba uri mura sambana uri mura roga uri mura vuga ibinyoma nubwo waba waramwatuye ufite agakiza nubwo waba warize iby'ubuntu uzajya mu muriro ibi ni ibintu bagomba kumenya reka nkurangirize noneho no ndetse no mu Bagalatiya Bibiliya irabivuga ivuga imbuto za kamere sinabitindaho nibirebire ariko ibi ni bimwe nguhaye bijyana n'ubuntu Abagalatiya 5:19 uraza gusangaho imbuto za kamere okay reka tujye ku kibazo cy'akabiri Shalom apotre maze kumva ibyo mwavuze ku cha 10 ko kitaja kumushumba wawe ahubwo kija ku rusengero none ko hari umushumba wabwiye ko agiye gusengera wambwiye umushumba ngirango wambwiye ko agiye kunsengera ku kibazo mfite nzamuhe icya 10 bikunze kandi naremeye ntabikoze nkuko nabyemeye nicaha cyangwa no muvumo okay urakoze ese iyo tuvuga ngo icya 10 kije mu rusengero aho kujya kwa pasteur bivuzike
Reka turebe aho kija Malaki 3:10. Malaki 3:10 Bibiliya iravuga ngo nimuzane imigabane ya kimwe mu 10 ishitse mubishire mu bubiko inzu yanjye ibemo ibyo kurya. Aha ni mu rusengero. Niyo mpamvu babwira. Si njyewe nako ni Bibiliya. Okay. Iyo umushumba kubwiye ngo uzamba icyacumi cyangwa uzatanga icyacumi, akenshi njuko ntekereza. Ninka wavuze ati ndagusengera ariko uzaza nicyo cyacumi, nkumva ko azagishira mu rusengero atari iki. Icyo wakora rero pasteri nako yagusengeye nurangiza uzamubwira guhe konte ya cyake ugishiremo. Gusa hari abandi bagiye ba pasteri kuko wabize ko pasteri akigeza mu rusengero kuko niwe après tout mukuru w'urwo rusengero. Amafaranga uha pasteri naya amafaranga imbuto ushobora kubiba. Ushobora kuba udafite urusengero wowe cyangwa se udafite urusengero ariko ukagira umuntu mu mwuka ukwigisha ugukurikirana udafite urusengero aho ngaho wakimuha kuko ni umulewi n'umutambyi wawe. Nawe ndatekereza ko abafite aho asengera agishirayo cyangwa se atanga mu cyacumi cy'icyacumi. Aha rero uribaza ngo se nutakimuha no muvumo so muvumo uzamubwira toke pasteur ibyo wasengeye byarakunze pa konte ya church ndohereza ya mafaranga nakubwira ngo ya si church umubwira atari ko Malaki 3:10 no kubivuga nta muvumo uzakujyaho. Reka tugende ku kibazo cya gatatu. Yesu ashimwe apotre na timu nitwa Niyonkuru ndu mu Kristo muri Zion Temple mu Rwanda kaba nifuza kubabaza ibibazo bijanye n'itorero ry'ubu. Ikibazo cya mbere, ese ko hasigaye hari abapasiteri n'ababishopu b'abagore bayoboye amatorero menshi kandi Imana ikaba itabyemera cyangwa se ibyanga kuko tubibona mu verse cyangwa se mu mirongo imwe yo muri Bibiliya itandukanye nko muri Yesaya igice cya 3:12 no mu Bakorinto ba mbere igice cya 14:34. Ubwo si kigaragaza uburyo itorero ryagumutse mubivugaho iki yabaje ibibazo byinshi sinzi mato. Okay, ntacyo reka tubanze dusubize iki turajya gukindi. Urakoze cyane ku kibazo cyawe. Ntiyavuze izina rye yitwa nde? Niyonkuru. Urakoze Niyonkuru ku kibazo cyawe. Niyonkuru ndagira ngo mbanze nkubwire akantu gatoya. Yesaya 3:12 ni miscote ntabwo iri mu mwanya wayo kuko Yesaya 3:12 aha Imana irimo iraha ibihano by'Isiraeli none ikababwira bizababaho mu bizababaho bimwe harimo haravuga ngo 3:12 ngo ubwoko bwanjye burarenganywa n'abana kandi burategekwa n'abagore. Ahandi bavuze gusa ngo gutegeka ngo kuba pasteri w'itorero ngo nyamuna bwoko bwanjye abakuyobora barakuyobya bakarimbura inzira unyuramo. Donc aha ngaha no kuvuga ngo ni nkuko ubugabo mu rugo atanga icyerekezo ariko wa mugabo akaba irresponsible ntabagikora none ugasanga inshingano zose z'urugo z'abana kurera ko birakora umugore ari we wenyine witekereza wikorera byose kandi umugabo ahari ariko umugabo yarataye inshingano ahimanira irereka abisiraeli ko abantu batagikora inshingano zabo none abarimo bazikora nibande n'abadamu abarimo babikora nibande n'abana batoye. Iyo umwana muto ari we witekerereza wicyura wiragira wijyana ku ishuri umenya ko inzi igomba kwishurwa loyer umenya icyo gihe niho bibiri ivuga ngo birababaje cyane donc abarimo bayobora n'abana ikiri n'abadamu kuko muri structure umugabo niwe mukuru hagakurikira umugore hagakurikira umwana niko Imana bipanze ariko ikwereka ko haba hari ikibazo gikomeye nigihe usanga umwana ari utegeka umugore agategeka umugabo akajya hasi. Donc aho Bibiliya ivuga necessarily mu itorero mbanze ikingikureho ivuga leadership mu rugo leadership cyangwa se ubuyobozi aho ngaho iwanyu aho umugabo atagifite inshingano.
Genda icyo navugaho ni iki kindi waruvuzeho cya kabiri nicyo kiri mu mwanya wacyo ariko nacyo ngiye gusobanura aho nabikora ino bambere 14 kuri 34 Bibiliya iravuga ngo abagore nibacecekere mu materaniro ngo kuko batemererwa kuvuga ngo ahubwo baganduke nkuko amategeko nayo avuga ngo kandi nibagira icyo bashaka kumenya babibarize abagabo babo imuhira kuko biteye isoni ko umugore avugira mu iteraniro aha ngaha Paulo aravuga iki ndagira ngo mbanze ngumvisha aha ngaha ko arimo arabwira abagore b'abakristo umugabo n'umugore kandi basenga bombe bakijijwe bari muri ritorero ry'Ikorinto kuko ntiyabwira umugore ngo nakiceke kubaza ikibazo mu rusengero icyo atumvishe ngo aje kubariza umugabo mu rugo atamufite izi ni inyigisho za couple aha yari mu makouple arimo amenyesha icyo bagomba gukora ariko umugore udafite umugabo arabariza nde mu rugo uyu ngo afite uburenganzira bwo kubaza mu rusengero ngo kubaza umukozi w'Imana ngo kubaza aha rero ugomba kumenya ko aha ari bireba couple aha rero bivuze Ahubwo ngo abagore bakicekere mu materaniro si nitorero ryo muri Korinto gusa yavugiye ariko iyo muri Filipi ntiyari bwiye kubera iki kubera imico itandukanye abakorinto wasangaga abadamu ari bo bajyaga imbere bakabuza abagabo babo kuvuga cyangwa na Paul ubwo yatangira kubwiriza bakamucecekesha ngo iki sinacyumvishe bakazana ibibazo aravuga ati ndabasaba mucecekere mucecike mutuze ibyo mutumvishe muze mu maso abagabo banyu mu rugo ariko ntiyari itegeko ryo kuvuga ngo ntibakwiriye kuyobora mu itorero kuvuga iby'Imana kuvuga iby'agakiza no sibyo yavuze kubera iki nuko uyu Paul nyine niwe wavuze ngo muri Yesu Kristo nta mugore nta mugabo Niba rero muri Yesu Kristo nta mugore nta mugabo nuko ngo ni impano z'umwuka wera turazisangiye umugore yavuga mu ndimi nko kumugabo yazivuga umugore yabwiriza nko kumugabo yabwiriza yasenga nko kumugabo yasenga yakwirukana daimoni nko kumugabo yayirukana kuko twese icyo giye turumwe muri Yesu Kristo hanze mu mubiri dufitanye inzego za ordre umwaka wa mbere ndagakurikira ndagakurikira ariko muri Yesu Kristo nta gitsina twese turi bamwe kuko Paulo abivuga mu Bagalatiya ibice bitatu ku murongo wa 26 reka mparebe Abagalatiya ibice ni bibiri ku murongo wa 26 reka tuwasome haravuga ngo ibice bitatu mbabarire Abagalatiya ni ibice bitatu ku murongo wa 26 tugeze ku murongo wa 28 aha ngaho uraza kumva neza Paul yuwanditse abwira abakorinto nibyo bikwereka ko atari yabwiye amatorero yose yari kese runaka ni nkuko najya nko muri Zion Temple ya Kigali cyangwa se ya Tanzania cyangwa se ya Kongo ngasanga hari imikorere itagenda nkavuga ati kubera ikibazo disciplinaire cyangwa se order irimo ndasaba ko no rugero abadamu banye Kongo kazi mukekekana n'umuje muvuga mu rusengero ariko muje kubariza hariya kubera ko byena mbasanze mu bugari ariko abanyarwanda kazi byende bafite umuco wo gutuza ndabavuga cyangwa abatanzania kazi icyo tegeye kusinarishira donc kwari ukugira ngo haze order kurutaho kuba doctrine abantu bagenderaho okay Abagalatiya 3:26 tuguze kuri 28 yego ngo mwese muri abana b'Imana ubwo mwese ijambo mwese nduvuga ngo umugore n'umugabo barimo mubiheshijwe no kwizera Kristo Yesu kumwizera niko kwatumye tuba abana b'Imana twese ngo kuko mwese ababatijwe muri Kristo muba mwambaye Kristo umugore yambaye Kristo umugabo yambaye Kristo umurongo wa 28 ngo none rero none ntiyakiriho umuyuda cyangwa umugiriki ntiyakiriho imbata cyangwa umudendezo ntiyakiriho umugabo cyangwa umugore kuko mwese muri umwe muri Kristo Yesu none se urumva niba turi umwe muri Kristo Yesu twese turi umwe hatakiri umugabo n'umugore umwe yemerewe ngo we bwirize undi ntabwirize vuga mu ndi mundi ntazivuga ririmba undi ntaririmbe yobora undi ntayobore nono mu bijyanye n'umwuka mu by'Imana twese turi umwe
reka nkwereke rero mu Bafilipi 4:1-3 itorero ry'Abafilipi ryari itorero yobewe n'abagore abari kinze n'abagore Paul ajya gutangira ubutumwa umupasteri wa mbere wayoboye itorero yitwa Rudia Paul yatangiye itorero mu nzu ya Rudia arari musigira Rudia ni wari pasteri ni wari umuyobozi w'itorero ry'Abafilipi rero yasanze abandi bagore b'inshuti za Rudia bakorana umurimo w'Imana ndetse uyu Rudia mu byukuri bigaragara ko yakoze umurimo ukomeye cyane mu buryo ishobora kuba ari n'andi matorero yashinze nubwo amateka ntawo tubisanga muri Bibiliya ariko amateka abivugaho reka tugende rero wumve uko Paulo yandikira umukuru w'itorero ry'Abafilipi ari we Rudia ngo nuko rero bene data abo nkunda kandi nkumbura ibyishimo byanjye mukabikamba ryanjye muhagarare mushikamye mu mwami Yesu bakunzi banjye Paul arandikira uyu mudamu Lydia ndetse akabwira nabandi bakorana mu murimo w'Imana ku murongo wa kabiri aravuga ngo ndahugura Eodia Evodia yari umugore ngo ndahugura na Sintike yari umugore ngo bahurize imitima mu mwami Yesu ngo kandi nawe barabwira pasteri ngo dufatanije uwo murimo by'ukuri ndakwinginze uyu ufasha abo bagore kuko bakoranaga nanjye bakamfasha kurwanirira ubutumwa bwiza ndetse bari kumwe na Clementi ariwe Clementine ngo nabandi bafatanije nanjye ngo amazina yabo yanditswe mu gitabo cy'ubugingo aba ni abagore bari bayoboye itorero ry'i Filipi ntako nuwambwira ngo abagore ntibakorera Imana mu itorero ry'Abafilipo abo barimo ba Clementine ba Eudia ba Sintike ndetse na Lydia ubwe donc itorero mu by'ukuri ba bishop babo baraba ndeka ngwereke no mugiye cya Yohana igiye cya Yohana hari umu bishop wari uhari witwaga Kuria yari umugore Kuria yari umugore yari umu bishop muri mu gitabo cya kabiri cya Yohana ariwe Yohana wa kabiri igice cya mbere ku murongo wa mbere no wa gatatu umva uko Yohana amwandikira ngo ngiye umukuru uva ngo ni elder cyangwa pastor cyangwa bishop ngiye bishop ndakwandikiye kuria ni wa mudamu w'umubishop ngo watoranijwe iyo usomye muri weri kinyarwanda baravuga ngo kuria watoranijwe harimo akajambo munsi kavuga ngo intore y'umugore cyangwa se umukozi w'Imana w'umugore ako uje gukasoma muri bere kinyarwanda ugasangamo kuria urebe hajya hepfo kutujambo two munsi footnote urasaba ngo kuria watoranijwe bisobanura ngo intore y'umugore ngo wowe n'abana bawe mwaratoranije ngo abo nkunda by'ukuri nyamara si ngiye nyine ubakunda ahubwo nabaza ukuri bose barabakunda ngo kubwo kuri muri mwe kuri muri twe kandi kuzaba muri twe iteka ryose ngo ubuntu n'imbabazi n'amahoro biva ku Mana data wa twese no Yesu Kristo umwana we bibane namwe mukuri no mu rukundo uyu mugore kuria hamwe n'abana be yarayoboye arabo mu mwuka ari mu mubiri aramwandikira ari mu bishop uyu yari bishop igihe cya Yohana yantumwa yanditse igitabo cya Yohana ni nawe yanditse Yohana wa mbere wa kabiri no gatatu kandi ko nibyahishuwe rero umugore ashobora gukorera Imana reka tujye kukindi kibazo fite ikindi kibazo kijanye n'inzoga je sinzinywa ndanazanga rwose ariko mperutse kuburana n'abantu bambwira uburyo kuzinywa nta caha kirimo hanyuma bambwira gushaka verse muri Bibiliya zibibuza ndazibura ahubwo bo bakanyereka izibishigikira neza baransinda ese niki neza kitubuza kunywa inzoga nk'aba Kristo kuko mba numva nakwizera ibyo numva kandi mpagazeho neza ku buryo na defanda kwizera kwanje mu bandi cyonce kibazo cya kabiri ikibazo cyawe bakubaye n'iki inzoga ngo se byanditse bibiri iri mwano henshi yavuga inzoga no kuzanga no yibwaba hari inzoga hari n'ingaruka z'inzoga ubusinzi inzoga ubwazo bibiri irabyanga reka none ntaraje mu maverisi ya bibiliya mu buryo buri scientific umubiri wawe ntukeneye alcohol ntukeneye inzoga ntukeneye alcohol kuko mu ibyurya ibikurimo deja ufitemo quantité ya alcohol kunywa konyine inzoga no kuyica mu buryo buri scientific mu buryo gusabwa abize bose aba scientific bakubwira ko inzoga ari mbi iyo urwaye diabete nibindi birwara ikintu cyamere bakubwira bakubwira ngo reka inzoga niyo utanayirwaye bakubuza inzoga
umuganga ukurira kubuye atireka inzoga inzoga ntacyo zivuze kuko ahubwo muri wacu ufite alcohol iyo wongereho indi iba alcohol de trop cyangwa se yongereye mu buzima bwawe ibyo ni uburyo buri scientifique mu buryo mategeko reka none tujye muri bibiliya yo reka ngo ha ma verse make nihuta kuko mfite ibibazo byinshi ngomba gusubiza tangira wandike imigani 20 ku murongo wa mbere yandike vino bibiliya yita vino ndikunze kuvuga gusa ngo inzoga nkuko tubivuga ariko kunze kwita vino hari ubivuga n'inzoga ariko vino ngo vino ni umukobanyi ngo inzoga zirakubaganisha ngo kandi ushukwa nabyo ntagira ubwenge iri ni ijambo rya mbere ugomba kwandika umuntu ushukwa n'inzoga bibiri imwita igipfu nta numupfapfa nta bwengagira ubwo si njyewe sintukanye ni bibiri ngo umuntu ushukwa nabyo ushukwa na vino agashukwa n'izo nzoga ngo nta bwengagira akona kantu wandika andika imigani kandi 23 ku murongo wa 29 kugeza kuri 35 ngiye kukigusomera iki gice imigani 23 29 kugeza kuri 35 reka tuharebe ngo ninde ubonye ishano ninde utaka ninde ufite intonganya ninde wiganyira ninde ufite inguma zitagira impamvu ninde utukuza amaso nabararira inkera inkera uzibyariro kurara mu mapari mwasinze nabagenda bavumba inturire inturire uzi cyaricyo ni inzoga ngo ntukarebe vino uko itukura ngo igihe ibirira mu gikombe ikamanuka neza ngo ibireba barimo bayisuka kabonera amanuka neza mu gikombe ngo amaherezo ngo iryana nk'inzoka ngo igatema nk'impiri iyo ni bibiliya ngo amaso yawe ukayahanga kubyinzaduka iyo maze kukwinywa ngutangira kureba ibyinzaduka kandi umutima wawe ngo ukavuga ibigoramye wari umugabo w'imfuru gatangira kuvuga ibigoramye kubera yanzoga ngo nukuri ukazengerezwa nk'uryamye mu nyanja hagati ukabona uri muragenda umana kuzamuka izo ni inzoga ngo cyangwa nk'umuntu uryamye hejuru y'umuringoti wo mu nkuge umuringoti wo mu donc mu bwato ari kuryamye ivure none ukabona uko bugenda buturuna kandi uryamye wo mu gitanda kubera inzoga ngo ukavuga uti bankubise nyamara ntacyo nabaye bampondaguye kandi sinumvishe uwo ni umunyenzoga ngo ndakanguka ryari ngo nongere nje kuvumba urumva uyu muntu bibiliya yatangiye ivuga ngo ninde utaka ninde ufite intonganya ninde wiganyira ninde ufite inguma zitagira impamvu ninde utukuza amaso ngo nabarari nkera nabagenda bavumba inturire ngo ntukarebe vino uko itukura ngo igihe ibirira mu gikombe kamanuka neza ngo amaherezo yayo iryana nk'inzoka ngo kandi gatema nk'impiri iyo ni inzoka reka nkwereke ikindi imigani 31 ku murongo wa 4 kugeza kuwa 7 andika imigani 31 kane 7 ntibikwiriye abami lemweri we uyu ni umwami barimo babwira ngo abami ntibakwiriye kunywa vino umuntu utegeka wese uri muri leadership umuntu ufite ubuyobozi ubwo ubuyobozi buhera kuri wewe wenyine kuyobora umutima wawe bukakomereza kuyobora urugo rwawe bukakomereza kuyobora bagenzi bawe kugeza kuyobora itorero kuyobora umudugudu kuyobora entreprise ahantu hose umuyobozi ari ngo ntibikwiriye kwanywa vino ngo cyangwa ibikomangoma kubaririza ibisindisha aho biri kubaririza gusa batese ni hehe burya vino bazigurishiza kubaririza gusa ngo ntibikwiriye umuyobozi ngo be kunywa bakibagirwa ibyategetswe bakagoreka imanza z'abarengana iyo wanyoye uwagusengereye uwaguhaye tubuka imenye ko ari umunyabza hano ubwo ariwe ngo ibisindisha ngo wihende ubwiye gupfa ngo na vino uyihe ufite intimba umutima ahandi uvyenda bibiliya yemera uwayinywa ni umuntu ugiye gupfa cyangwa se ufite depression nyinshi ntibyemereye ibi nabibye ahubwo icyo ushaka kuvuga ni nko guseka kuvuga ngo nibugiye gupfa niba nabyiringira ugifite byesho niba guhiyo nzoga kuko inzoga ni nijyana n'abapfa abanywa inzoga ngo nabapfuye bafite intimba mu mitima ngo murekanywe urwo rushungandushi rumutere kwibagirwa intimba ye bivuze iki abenshi banywa inzoga kugira ngo yibagirwe ibibazo ariko iyo azirangije asanga bya bibazo ntacyabikuyeho bikihari inzoga ntizikuraho ibibazo ahubwo usanga bikiriho zikwibagiza akanya gato ariko ugasanga ibibazo bigihari reka tujye kubarewe 18:10 abari barahamagariwe gukorera imana
ntibari bemerewe kunywa inzoga ndetse byo byageraga naho batariyaga n'imbuto z'ubuzabibu bakura mu inzoga kugira ngo Imana ibashe gukorana n'umuntu neza ya making agashuwa neza kwa tanwa vino kandi kwa tarya n'imbuto ahubwo na vino zivamo reka turebe abalewi 10 umunane kugera ku 10 andika abalewi 10 umunane kugera ku 10 ngwiteka bwira Aaron ati tukanywe vino cyangwa igisindisha kindi wowe n'abana bawe muri kumwe uko muzajya kwinjira mu ihema ry'ibonaniro mudapfa kuko nibinjira hera barapfa iyo wanyoye inzoga ukajya hera urahagwa donc imana ntiyemerera umuntu uyikorera umuntu ikunda umuntu cyangwa gukora mabanga yayo cyangwa kwinjira mu mirimo yayo ngo anywe inzoga oya ngo iryo ribabera itegeko ridakuka mu bihe byanyu byose niko imana ivuga ngo mubone uko mutandukanye ibyera n'ibitari ibyera nibihumanya nibidahumanya kunywa inzoga bituma uhumana ariko iyo utayinyoye ntuhumana ngwiyo ngo ntimunywe vino ntimuzatekereze no kunywa igisindisha bizatume mutandukanye ibyera n'ibitera nibitari ibyera ibihumanya nibidahumanya Hosea 4:11 aho ni ibindi ukeneye ama verse andika Hosea 4:11 ngo busambanyi ngo na vino y'umuce na vino yihira ngo byica umutima aha bavuze iki vino y'umuce niki ni vino kabisa ikuze nziza ya nzoga ya bia naho vino yihira niki ni vino nshya bakirangiza gukora uwo mwanya bibiliya y'icyongereza irabitandukanya wine na new wine donc vino bakoze neza bagaferimenta irahwe ituje na vino bagikora ubwo igishushye ngo izi zose ngo hamwe n'umugore n'umumaraye ngo byica umutima umuntu w'umugabo rero ushaka kugira umutima udapfuye cyangwa umugore agomba kwirinda ibintu ko ari bitatu umugore na vino nshya na vinishaje icyacyo ubusinzi ni kimwe mu byajanya abisiraheli mu bunyagano warubize imana yarakariye abisiraheli kubera ko banywaga inzoga ibakora mu gihugu cyabo Yesaya 5:11 kugeza ku 13. Andika Yesaya 5:11 kugeza ku 13. Ngo bazabona ishyano abazindurwa no kuvumba ibisindisha. Bakaba ari cyo biririrwa bakabirara inkera kugezaho bahindura nk'abasazi. Mu birori byabo bagira inangana neberu nishako n'imyirongi na vino ngo iyo bakoze ibirori ngo bashiramo na vino ngo maze ntibite ku murimo w'uwiteka ntibatekereze ibyo yakoze imana yakugiriye neza kwa ngo reka tujye kunywa gashupa twikimesha ntumenye ko ari imana yabigukoreye ngo ariko ngo ukagenda ugafata za neberu ukaruwa abamizishye n'abandi bose ngo urarangije graduation ngo umwana yashingiwe umugore yashingiwe ngo tujye kwinezeza bashireho muziki na vino ngo mukibagirwa ko Imana ni mirimo yayo mukajya kunywa inzoga ngo nicyo gituma ku murongo wa 13 aho Yesaya 5:13 ngo nicyo cyatumye ubwoko bwanjye bujyanwaho iminyago buzize ubupfu bwabo abanyacubahiro muri bwo bishwe n'inzara kandi rubanda rugwa umwuma kubera vino banywaga bakinezeza ngo barishimira iminsi mikuru yabo bagasinda kandi ari Imana yabakoreye ngo byatumye Imana ibabara ngo ibajyana ari iminyago Twebwe rero abo uyu munsi abakristo bakijijwe kuki tutagomba kunywa inzoga ijambo rya mbere turaba naziri umunaziri ninde ni umuntu wemeye Yesu w'i Nazareti dufite Yesu Kristo w'i Nazareti muri twebwe kuko nawe ni umunaziri Yesu ntiyigeza anywa inzoga no kumusaraba bamuhaye sifongo harimo inzoga umutima uracikana wambaza ngo se ngo ntiyahinduye amazi kuba inzoga nicyo benshi bashaka kubaza bakunze kubaza oya Yesu yahinduye amazi kuba umutobe ntiyahinduye kuba inzoga nta alikole yari muri vino Yesu yahinduye kuko kugira ngo alikolize hagomba kuba fermentation niki ni umusemburo ni za bakteri ni umusemburo winjiramo inzoga igahinduka nyine inzoga ariko Yesu yahinduye amazi kuba umutobe abantu banyoye baravuga ngo iraryoshye ubundi vino ntiryohira iranarura ariko ya Yesu yari iryoshye twe turabana ziriyo ntitugomba kunywa inzoga Luka 1:15 ngo kuko azaba mukuri imbere y'umwami Imana ntazanywa vino cyangwa igisindisha cyose kandi azuzuga umwuka wera ahereye akiva mu nda ya nyina uyu ninde ni Yohana umubatiza yari yarakuriye ahantu iwabo benga inzoga en karene ndahazi muri Israeli
en ni soko, karen ni vino. Iwabo wari umugi wa mavino gusa. Ariko umwana Imana iravuga ngo ntazanwe kuri iyo vino yaho kandi ntazanwe gisindisha. Ngo kuko ngo azuzwe umwuka wera akiri mu nda ya nyina. Uri mu mwuka wera akongeraho inzoga ababyishye byose. Ntibijyana ibintu bibiri bidahuza ni umwuka wera n'inzoga. Urumva? Uze kureba abanaziri icyo basabwa gatandatu rimwe kane kubara. Yohana umubatiza ari umunaziri. Abanaziri ntibanywaga inzoga. Ngwiteka bwira Mose ati bwira Abisirayeli ati umugabo cyangwa umugore nirobanurisha mu bandi guhiga umuhigo wo kuba umunaziri ngo yiyereze Uwiteka yitandukanye na vino n'ibisindisha bindi ntakanywe umushari wa vino cyangwa igisindisha kindi ntakanywe ibyo kunywa by'uburyo bwose byaturutse mu nzabibu ntakarye inzabibu mbisi cyangwa zumye mu minsi yose y'ubunaziri bwe ntakarye ikintu cyose cyavuye ku muzabibu naho kaba kabuto k'imbere y'inzabibu cyangwa igishishwa cyacyo urumva aba ni abanaziri twe muri Yesu Kristo ubu turabanaziri ikindi inzoga kuko nabivuze ntizikorana n'umwuka wera swate ni inzoga cyangwa ni vino Niyo mpamvu abantu benshi bananiwe kuzura umwuka wera inzoga zabamereye nabi. Abaefeso 5:18. Bibiliya iravuga ngo ntimugasinde inzoga zirimo kubaganya ngo ahubwo muzure umwuka. Ah, Abaefeso 5:18 ngo ntitugasinde iki inzoga kuko zirimo ugukubagana ngo ahubwo twuzure umwuka wera. Yewe, abanywa inzoga noneho nakubwira ntibazaje mu ijuru. Abasinda ntajuru bazajyamo. Nubwo abo barimo bakude bavuga ngo zana amaverse ngo hamwe ngo Paul yabwiye Timoteo ngo uje ufata inzoga sinzoga yamubwiraga yamubwiraga nk'uburyo bw'umuti wari umuti kubera indigestion yari afite ariko ntiyamubwiye ngo asinde oya yamubwira ngo ufate kubera ikibazo cy'uburwayi hari igihe badusigaho alcohol kugisebe cyangwa hari ni igihe alcohol ikenerwa mu mubiri atari uko ari ibyo dushaka ahubwo ari ikibazo cy'uburwayi cyari kibazo cy'uburwayi yo maverse baguha benshi aracurabye abagalatia 5:21 ngo dore imirimo ya kamera iragaragara niyi gusambana gukora ibiteye isoni iby'isoni nke gusenga ibishushanyo kuroga kwanga kwangana gutongana ishari umujinya mahane kwitandukanye kwiremamo ibice kugomanwa no gusinda nibiganiro bibi nibindi bisabityo ndababwira hakiri kare kuko nabibabwiye kera ngo yuko abakora ibisabityo batazaragwa ubwami bw'Imana muri ibyo harimo iki gusinda gusindwa kuzanwa niki ni na vino ariyo nzoga bagaratia 5:21 reka dukomeze kukindi cya gatatu ikibazo cya gatatu yabajije yagize ati ese ko hariho video yanyu muvuga ko mutakwemeza ko aba Islam cyangwa se n'abahindu batazaja mu ijuru kandi abo bose bakaba bizera bakaba bizerera mu mirimo myiza n'ibindi ndetse ntibanizere Kristo kandi ari we nzira yonyine igera ku mana kandi no mu Galatia igice cya 3:10 havuga ko twatsindishirijwe no kwizera gusa kubwo bundo ubwo abo bo bizerera mu bindi bazaja mu ijuru kiryo twe twizera murakoze imana ibahe umugisha urakoze cyane iyo video wumvishe nitwa tu video bantu kiraho bakoramo gake gato nakandi akaba arizo bari mantanye bagakoramo ibintu ndagira ngo nkubwire neza ko nta musalamu nta muhindu ntaki utizeye Yesu zajya mu ijuru ibyo banze byumve tuzuvikane kubera ko inzira itujyana mu ijuru ni ya Yesu Kristo iyo nyine muri Yesu Kristo niho hari inzira n'ukuri n'ubugingo utizeye Yesu ntazajya mu ijuru icyo navuze niki kugira ngo ucyumve neza ni kibazo bari babaje batese abantu babayeho kera Yesu ataraza bari bizeye iki naravuze ko buri bwoko baba arabo bahindu arabo bisilamu babandi baba abandi bose icyo gihe bose babayeho bataramenye Yesu n'abasogokuruza bari bafite umutima nama imana yavuganaga nabo uko bayitwararikaho nuko bagenda hakaba amategeko bagomba gukurikiza niyo barayakurikije yose akuzura uko imana yavuganaga nabo mu mitima nama niho navuze bato ubwo imana izi uko izabana nabo izi uko izabahandoringa ibyabo ariko umuntu muri abo utarakurikije amategeko azarimbuka kuko nubundi batamenye
imana ngo ayikurikize. Ikibazo rero niki, ese koko umuntu yakurikiza amategeko akayashobora? No, mbuca ngo ni ntungane iguye. Nta muntu ushobora amategeko kuyuzuza yose uretse gusa ubuntu bw'Imana twahawe muri Yesu Kristo. Bivuze ko utarizeye Yesu ntashobora kujya mu ijuru. Tukomeze. Muraho neza mushumba, uyu arasaba ko umusobanurira icyanditswe kiri Matayo 5:29. Nashaka ko mwadusobanurira icyanditswe kivuga ko niba ijisho ry'iburyo rirebye rikagusha umuntu abivuye mu kwifuza ko agomba kurinogora. Ese uko kunogora bibiri yivuga nokuwe? Icyo Yesu yavuga yavuza hangaha si ugufata ijisho ngo urinogoremo, kuko ntiyasamba n'ijisho, asamba n'umutima, n'impumi zirasamba. Icyo Yesu yashaka kusa kuvuga hangaha, yashaka kuvuga ko mu by'ukuri ko agakiza ari ikintu umuntu yagaharanira kuruta kunezeza umubiri. Binabaye ngombwa ko wanasha, binabaye ngombwa ko wahura n'ingingo wazikura, ariko ukazaraga ubugingo, kuko ibi ni iby'igihe gito y'umubiri. Ibinezeza by'umubiri ni iby'igihe gito, ariko tuzabaho ubundi buzima bw'imyaka idashira. Tuzabubaho swate kwizeye Yesu bazabubaho neza, kubatamwizeye bazabubaho nabi. Aho umuntu rero kuzabaho nabi imyaka yose yakwemera uyu mubiri akawuhaba akawuhara, aho kugira ngo uzamubuze kubaho muri iriya myaka yindi zaza. Nicyo bavuga kunogora. Kunogora ni ngo kuvuga ngo mu by'ukuri wemere kwica, wemere kwifunga, wemere kwisakrifya, kwitanga muri iki gihe gito gusa kugira ngo uzabeho igihe cyiza kirekire. Nibyo Bibiliya yashaka kuvuga. Dukomeze. Yesu ashimwe mukozi w'Imana. Ikibazo mfite giteye gutya. Ese kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza nibyo kwatuza umunwa cyangwa biba mu gihe wabatijwe gusa? Urakoze cyane. Kwatuza Yesu akanwa kawe urakizwa. Yego. Hari cyanditswe muri Marko 16:15-16 kivuga ngo mujye mu bihugu byose mwigisha abaremwe bose ubutumwa bwiza. 16, wizera akabatizwa azakizwa, ariko utizera azakirwaho n'iteka. Urumva ko ijambo bavuze ngo ariko utizera azakirwaho n'iteka, kandi bavuze ngo ariko utabatizwa bavuze utizera. Gusa kwizera no kubatizwa ni pake imwe cyangwa se ni furushi imwe. Iyo ubundi umuntu yizeye yakagombye no kubatizwa agakizwa. Gusa iyo nanone wizeye uwo mwanya ugapfa cyangwa se ntubone ukubatiza, ibyo ntibyavuga kuzakirwa iteka. Ariko ubonye amahirwe yo kubatizwa wabatizwa. Ubaye nkupfa warizeye Yesu ariko utarabatizwa, ntibivuze kuzakirwa iteka. No, uzaba wakiriye Yesu. Kwakira Yesu niki? Abaromi 10:10. Abaromi 10:9 ngo niwatuza akanwa kawe yuko Yesu ari umwami, ukizera mu mutima wawe yuko Imana yamuzuye, uzakizwa. Kuko umutima ari w'umuntu yizeza akabarwaho gukiranuka, kandi akanwa akaba ariko yatuza agakizwa. Bivuze iki? Agakiza kava mu kwatura no kwemera muri wowe ko Yesu ari umwami, yapfuye akazuka, ukamwakira ko yababara ibyaha byawe, ukagendera muri yo conviction, muri uko kwizera. Bitakoreshwa n'amaso y'umubiri cyangwa ibitekerezo byawe, ahubwo indani mu mutima umwuka wera akakumurikira, ukakira Yesu ubukijijwe. Gusa iyo umuntu akijijwe agomba kuzuza n'ibyo gukiranuka, ariko kubatizwa, kujya gusenga mu itorero, gutanga icyacumi cyawe mu itorero n'amaturo, ibyo byose nicyo Imana idusabaho. Ikindi kibazo? Shalom, shalom, Father. Mfite ibibazo bibiri. Icya mbere, dusomye Matayo 24:15. Nashaka kubaza, mbe icyo kizira cy'ubuyobe Daniyeli yeretswe gihagaze ahera ni ikihe? Ikibazo cya kabiri, dusomye muri Matayo 19:16-26. Ibibazo mfite, none wumva naho woba waritondeye amabwirizwa yose, ntugurishe ibyo ufise byose ubitange, wumva wo kwinjira mu bwami bwo mu ijuru? Urakoze cyane. Iki kibazo nagisubijeho nacyo kenshi, ariko ndongera nkigarukeho, ndetse nageze aho mbaha n'imibare tugenda tuyibara. Ibyo Daniyeli yari yavuze kubijyana n'ibihe n'igice cy'ibihe twari twabivuzeho, ariko reka mbigusubiremo. Dusomye muri Matayo ngo kubivuze 24:15, aho bavuga ikizira cy'ubuyobe, ni na Yesu wabivuze
avuga kuri cyo kizira warubaje ngo se ngo bimeze gute dore ijambo Yesu yafashe rya Danieli ni Danieli 9:25 kugeza kuri 27 haravuga ngo nuko ubimenye ubyitegereze yuko uhereye igihe bazategekera kubaka Yerusalemu bayisana kugeza kuri Masiya iyo jambo ryumve ngo umutware hazabaho ibyumweru 7 imaze habaho ibindi byumweru 62 bahubake basubizeho ibiharuro n'impavu ndetse bizakorwa mu bihe biruhije ibyo byumweru ko ari 62 nibishira Mesiya azakorwaho Masiya uzi ko Yesu yageze gihe bamukuraho kandi ntacyo azaba asigaranye maze abantu umutware uzaza bazarimbura umurwa n'ubuturo bwera uwo iherezo rye rizaba kutembanywe n'umwuzure w'amazi intambara n'ibyago bizarinda bigeza imperuka niko bitegetswe uwo mutware azasezerana na benshi isezerano rikomeye rimara icyumweru kimwe nikigera hagati azabuzanya ibitambo n'amaturo umurimbuza azaza kwibaba ry'ibizira maze kugeza ku mperuka yategetswe uburakari buzasandazwa kuri uwo murimbuzi ikindi cyanditswe kiri muri Danieli 11:31 azahagurutsa ingabo ze zonona ubuturo bwera n'igihome bakureho igitambo gihoraho bashireho ikizira cy'umurimbuzi icyo Yesu yavuze ari muri Matayo 24 reka ikindi tukirewe muri Danieli 12:11 nguhereye igihe igitambo gihoraho kizakurirwaho bagashiraho ikizira cy'umurimbuzi hazacaho iminsi 2209 uyu muntu wavugwaga ninde nibyo ushatse kubaza ubuhanuzi burimo ibice bitatu igice cya mbere kuzura kwayo kwa mbere sorry kuzura kwayo kwa mbere kwabaye igihe cy'umwami bitangwa ni Antiochia Epiphania namuvuzeho nababwiye ko ubwami bw'Ubugereki bwari butegetse bukomeye cyane buyobowe na Alexandre ukomeye amaze gupfa abajenerobe cyangwa abasirikare bakomeye 4 bafata ubwami babucamwo ibice 4 uwafashe ubwami bukomeye kandi wari uhambaye muri bo n'uyu nguyu bita ngo ni Antiochia Epiphania bwari ubwami bw'abaserukide donc ubwo bwami bw'abaserukide bwari butegetse Assyria uturuki uyu munsi Mesopotamia donc biriya bice byose kuzageza muri Syria hariya hose hari hategetswe n'uyu mugabo donc general Seleucus wa mbere ariwe bakundaga kwita Nicator ubwo hari nko mu myaka nibura 281 mbere yuko Kristo aza kuri isi. Uyu yarakomeye rero ubwami bwa bujyana hijya no hinyo kuko nabivuze i Babiloni Mesopotamia Aziya yo hagati ndetse na n'igice cya Yerusalemu cy'amajyaruguru. Danieli rero abona ubuhanuzi bwa mbere yabonye uyu muntu azaza. Niwe kizira cya mbere cyitwa ngo ni Antiochia Epiphania. Icyo yakoze niki yaraje injiri Yerusalemu urusengero rwaho arwinjiramo afata ingurube bayibaga kugicanira hera hahera mu rusengero rwa Isiraeli rw'Imana hariya hera hahera icyo yakoze bahabagira ingurube batambira Imana bitaga Zeu icyo cyari kizira cya mbere cinjiye ahera ariko kizanywa nande kizanywa na Antiochia Epiphania uyu niwe kizira ikizira cya kabiri ni Yesu wabivuze akotinga asubira hariya muri Matayo ibyo Danieli yavuze nabyo ko bizuzura bwa rubwa kabiri ubuhanuzi kandi bugiye kuzurira munde bwari bugiye kuzurira mu empereur cyangwa se umwami w'abaroma witwaga Tito Titus uyu Tito we yabayeho Tito yabayeho mu mwaka wa 79
Yerusalemu bayisenye pardon mu mwaka wa mbere ya za 70 kuko 70 niho basenye Yerusalemu kuko Yesu yari yabivuze ngo nawe azaza yaraje cyane ikintu yashakaga ubutito we no gusenya Yerusalemu naho nawe yinjiye kandi mu rusengero yashaka kubabaza abayuda cyane ibi Yesu arabivuga ko ikizira kizongera kwinjira hera cyaje mu shusho ya Tito uyu Tito niwe wongeye kwinjiramo Tito yu yazengutse Yerusalemu arayigota Israeli igira ikibazo gikomeye cyane abayuda nako yari akiri umusore yapfuye afite imyaka 41 ariko yari yarahi yakoze ubugome bukomeye kuri Israeli yapfuye mu kwezi kwa 9 ku itariki 13 mu mwaka wa 81 urumva hari yashyize imyaka 11 asenya Yerusalemu Tito nawe ni yaje yuzuza neza ubuhanuzi Daniel yararavuze uwa mbere yari Epifania Antiochia uwa kabiri yari Tito ikizira cya gatatu ninde rero nicyo dutegereje kuzuzura icyo Paulo yavuze nawe Paulo yakivuze mu gitabo cy'Abagalati cy'Abatesalonike bakabiri gatatu kane ngo ntiyakagira umuntu ubosha uburyo bwose ngo kuko umunsi utazaza kurya kwimura imana kutabanje kubaho kandi urya munyabugome atarahishurwa ariwe mwana wo kurimbuka no mubisha wishyira hejuru yicitwa imana cyose cyangwa igisengwa kugira ngo yicare mu rusengero rw'imana yiyerekane ko ari imana uyu nanone ni ikindi kizira nibwo bwa gatatu tutegereje ubuhanuzi bwa Daniel buzuzura ubwa mbere buzuye cya Epifania Antiochia ubwa kabiri bwuzura muri Tito igihe cya Yesu amaze kubivuga ubwa gatatu rero nibwo dutegereje ubwo Paulo yavuze nubwo tunasanga mu gitabo kibyahishuriwe aho Bibiliya none himwita inyamaswa ivuga ko ari inyamaswa ariwe mu rundi rurimi twita Antikristo na wazaza yinjire ahera mu rusengero akore nk'iby'abandi bakoze Donc Bibiliya imuvugaho mu byahishuriwe 12 urasoma icyo gice cya 11 goza ku 17 aho na Bibiliya ivuga wa mubari we 666 nicyo kizira Bibiliya ivuga ikindi warubajije ngo dusome muri Matayo ibice 19 16 26 ngo nubwo waba waritonde amabwiriza yose ngo ntugurishe ibyo ufise byose ngo bitange umvozo kwinjira mu bwami bwo mu ijuru aha ngaha ndagira ngo usobanure neza ni cyahishu ni cyanditswe Yesu yavuze abwira uyu musore umusore yaje kureba Yesu muri Matayo 19:16-26 umvuko bavuga ngo nuko umuntu azahwara aramubaza ati mwigisha mwiza kore cyiza kingo mpabwo ubugingo buhoraho nawe Yesu aramusubiza ati unyitira iki mwiza umwiza numwe gusa ni imana ariko nushaka kugera ku bugingo witondera amategeko aramubaza ati nayahe Yesu aramusubiza ati ntukice ntugasambane ntukibe ntukabeshyere abandi wubahe so na nyoko ukunde mugenzi wawe kuko wikunda uwo muhungu aramubwira ati ayo yose narayitondeye none icyo nshigaje niki umva icyo Yesu yamusubije warubajije Yesu aramubwira ati nushaka kuba utunganye rwose genda ugurishe ibyo utunze maze uhe abakene nibwo uzagira ubutunzi mu ijuru uhereko uze unkurikire uwo musore yumvise iryo jambo ngo agenda afite agahinda kuko yari afite ubutunzi bwinshi aha niho Yesu rero yavuze ibyo kugurisha ubwo butunzi bivuze iki hano umusore yakundaga imana umusore yakundaga imana kandi umusore yari yarizeye imana ariko ikibazo yari afite cyari ikibazo cyuko ibyisi byamwokamye ibyisi byamugiyemo akunda ibyisi cyane kuruta ibindi tafasha abantu ntagire gute yakoze ibyo amategeko byose saba ariko ikigira wa mana cyamamo cy'amafaranga nicyo cyari kimurimo Yesu kugira ngo iki kigirwa mana kimuvemo icyo Yesu yakoze niki Yesu yamwumvishe ko agomba kugikuraho akagurisha bwa butunzi akamukurikira siko abantu bose bagurisha ubutunzi hari aho ubutunzi budafata imitima imana yitwa mama y'ubutunzi itaboha bagakorera imana kandi wabufite ariko uyu musore we yarafite icyo kibazo abo rero amafaranga y'imbere kuruta imana amafaranga b'Imana yabo nibo Yesu abwira ngo mugende muyatange mubone kunkurikira nicyo Yesu yavugaga ndatekereza ko ari ibyo bibazo mwari mufite kubaza uyu munsi
ndizera ko mbashe gusubiza amahoro ya Yesu Kristo abane namwe mwabashe kunkurikira muri Ask Paul amahoro ya Yesu abarinde Yesu abagirie neza uyu munsi niteka ryose amen urakoze mwami kwabanye natwe urakoze kutugirie neza urakoze kubakurikiye bose ubaho umugisha wawe kandi ubaganirize ibyo ntabashe gusobanura ubasobanurire ibyo batumvishe ubiwumvise mu izina rya Yesu amen mugira ijoro ryiza amanywa meza umugoroba mwiza aho muri hose